Ihungabana rihindura ishusho tubonamo abo tubana. Kuki buri wese agaragara nk'ubabaye? Ingingo z'ingenzi turasangamo: ihungabana rigendana no kwaguka k'ubushobozi bw'urifite bwo gusoma ibimenyetso by'amarangamutima mu maso. Tugasangamo nanone, mu gihe cy'ihungabana umurwayi ahangayikwa no gutinya kuba yashyirwa mu kato no guhezwa n'umuryango n'abo babana. Gusobanukirwa uburyo ihungabana rigira ingaruka ku buryo tubonamo abandi bizadufasha kumenya uko tubyitwaramo no guhangana n'ingaruka zaryo. Ubushakashatsi bwagaragaje ko umuntu ubana n'ikibazo cy'ihungabana agira ubushobozi bwiyongereyeho bwo gusoma amarangamutima mu maso y'abo ahura nabo, harimo uburibwe, uburakari n'umubabaro. Ku gipimo runaka, birumvikana, isi idukikije ishobora kuba ahantu harangwa n'umunabi, kandi ihungabana rifungura amaso yacu gusobanukirwa iyo mimerere. Bivuze ko igihe ubwacu dufite ibibazo byo guhungabana, bidufungurira amaso kubona umubabaro uri mu bandi, ubushobozi tutakagize mu gihe nta kibazo dufite. Ihungabana ritwagurira kugira umutima w'impuhwe. Umutima w'impuhwe si ikintu wapima mu buryo ubu cyangwa se buriya. Wasobanurwa nk'uruvange rw'amarangamutima ashingiye ku gusobanukirwa umubabaro w'uwundi no kwifuza kugira icyo twawukoraho. Urugero, niba witwikiriye umutaka mu mvura, ukabona runaka ari kunyagirwa maze ukamutwikira, uwo ni wa mutima w'impuhwe uba uvuye mu marangamutima ukajya mu gikorwa. Ihungabana rero ridufungurira kugira abandi impuhwe. Mu nyigo yakozwe hifashishijwe akuma bambikaga abantu mu maso maze bakabereka amafoto atandukanye, abarwaye ihungabana bagaragaje ubushobozi bwagutse bwo gutahura amasura y'abantu bafite umubabaro. Mu bihe by'ihungabana, umurwayi ahatirizwa gutahura umubabaro mu maso amureba cyangwa se kwibwira anibeshya kubw'ikibazo yifitemo ko bamureba nabi. Mu gihe hari aho benshi bahurira, imyitwarire ye ihindagurika mu cyerekezo cyo kuba yabasha kwihuza n'abasomamo umubabaro mu ruhande rumwe, mu gihe ku rundi ruhande atabasha kwihuza n'abandi no gushamadukira mu byishimo byabo, rimwe na rimwe atanamenye ko bihari. Ihungabana ritiza umurindi kubona ibintu mu ndorerwamo mbi. Umurwayi w'ihungabana kandi agira ingorane mu gusoma amarangamutima y'abamukikije, zishingiye kuba yabona ibimenyetso abonaho nk'ubutumwa bumusenya, bumurwanya, bikamuganisha ku kwibwira yibeshya ko adakunzwe ahari. Ibyago hano ni uko indwara y'ihungabana cyangwa depression ikomeza kugutaba muri iyi myumvire, ukibeshya kuri mu kuri. Hari inyigo yagaragaje ko umuntu ubana n'ihungabana aba afite ibyago byikubye kenshi byo kwadukirwa n'ubwoba bwinshi bushingiye ku gutinya ibyugarizwa ubuzima bw'abantu muri rusange, ubu bwoba bukamwibasira kurenza abantu badafite iki kibazo. Aya marangamutima rero, kongeraho kwa kwibeshya mu gusoma amarangamutima mu maso y'abahura nabo, birushaho kugira uruhare mu kumwumvisha ko adakunzwe kandi akarushaho kwiyumva mu bwigunge. Mu mushyikirano usanzwe hagati y'abantu, imyifatire irangwa no kurakazwa bikabije n'ubusa no kwibwira ko unengwa na bose ijyanishwa n'ikibazo cy'ihungabana. Ibi rero bishobora kuba ishingiro ry'uruziga rwiziringa mu mitekerereze ikomeza kwangirika, inaganisha umurwayi mu kwibeshya mu gusoma ubutumwa mu maso y'abamukikije, akibeshya ko ibyo abona koko byemeza ibyo yibwira muri we ndetse n'uburyo yumva abandi bamubona nabi. Ibi nta kindi bimara usibye gutiza umurindi iryo hungabana. Ni iki cyakorwa? Gusobanukirwa neza uburyo n'urugero ihungabana ufite rigira uruhare mu mubano wawe n'abandi ndetse n'amarangamutima yabo, bizagufasha, yaba wowe ndetse n'abo mubana, kubaka umubano ushingiye ku bushobozi bwawe bwo gutahura abafite amarangamutima baremereye, harimo agahinda, umubabaro n'ihungabana, ariko no kwirinda ku rundi ruhande kukongerera ihungabana hakoreshejwe amagambo, ibikorwa cyangwa se imyitwarire bitari byiza. Umwanzuro: kuko ku rundi ruhande ihungabana ni indwara isanzwe kandi yakwadukira uwo ari we wese. Ubwo rero kubana nayo bisaba ubufatanye magirirane bushingiye ku mpuhwe, kumva undi no kwishyira mu mwanya we, hakirindwa guha akato umurwayi, kumutunga intoki cyangwa se kumunnyega, cyane cyane ko mu isi ya none hari byinshi abantu bahura nabyo bikaba byaba imbarutso y'ihungabana kuri we wese.